Ibihe byiza kuri mwese abakurikiye televiziyo y'u Rwanda tugeze ku mwanya makuru ku buryo burambuye amakuru twabateguriye aribanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira Guverinoma y'u Rwanda yatangaje ibiciro bishya byo gutwara abantu mu buryo bwa rusange aho guhera tariki 16 z'ukwezi umugenzi azajya yishyurira ikiguzi cyose cy'urugendo kuko leta kuyeho nkunganire yari isanzwe itangirwa umugenzi Ibihugu by'u Rwanda na Tanzania bisanzwe bihuriye ku mupaka umwe rukumbi wa Rusumo byavuze ko bigiye gufungura umupaka wa kabiri wemewe ahitwa Kierwa. Ingabo z'u Rwanda kufatanye n'iza Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikorera muri Afurika zatangiye ibikorwa by'ubuvuzi bw'indwara zitandukanye mu karere ka Rwamagana n'ibikorwa bizamara iminsi 10. Dufite n'amakuru y'imikino David wiriwe neza. Wiriwe neza Kanzayire. Muri siporo bimeze bite? Makuru y'imikino rero turaza kujya mu mikino ya All African Games ikomeje kubera akara muri Ghana. Diane Ingabire umunyarwanda kazi umwe rukumbi mu mikino usigana ku magare akaba yitwaye neza muri criterium no munsi abona umwanya wa gatatu mu gihe ikero mu Misiri habaye tombora ya CAF Champions League ndetse na CAF Confederation Cup imikino ya kimwe cya kane nayo tuza kuba tugaruka mu gihe mu kanya gatoya ku isaha y'isayine hari imikino ibiri yo kwishyura UEFA Champions League Arsenal yakira Porto ekipe ya Barcelona yakira Napoli byose nabyo tuza kugarukaho ndetse n'amakuru avugwa muri ayo makipe yombi mbere y'uko ino mikino iba turagaruka mu kanya gato n'amakuru ku buryo burambuye Kanongere mbahikaze muri aya makuru muri kumwe na Leonce Kanzayire. Abatega imodoka mu buryo bwa rusange baravuga ko bifuza ko nubwo habayeho izamuka ry'ibiciro ngo bikwiye kujyana no kubona imodoka zihagije kugira ngo bajye muri gahunda zabo ku gihe kuko ubundi bamara umwanya munini bategereje imodoka. Ni mu gihe Guverinoma y'u Rwanda yatangaje ko guhera tariki 16 z'ukwezi umugenzi azajya yishyurira ikiguzi cyose cy'urugendo kuko leta yakuyeho nkunganire ya 35% yari isanzwe itangirwa umugenzi. Ibindi kuri inkuru turabigezwaho na Jean-Claude Mutiyeyezu. Muri gare mpuzamahanga ya Nyabugogo ni hamwe abagenzi bategerereje imodoka zibajyana mu bice bitandukanye. Abagitegereje imodoka bavuga ko n'ubundi iyo zihageze zitwara umubare munini cyane ku buryo hari impungenge ko bishobora no guteza ibindi bibazo. Tuba tubyigana nyine tuba twenda gupfa reba nkanjye mfite abana babiri. Hari igihe ngeramo bakanga kumagurukira nkagenda umwe muhetse imbere n'undi muhetse inyuma. Urumva ko rero ari ikibazo. Imodoka imara amasaha 4 cyangwa 3 abiri. Bitewe n'uburyo imodoka ihagaze. Ibi bimodoka binini baduhaye uragenda igaparika tukicaramo kugira ngo tuzabone abantu bayuzura. Kandi noneho bashaka ngo tugerekane ku buryo umuntu ku wundi harimo n'ubushyuye. Ugasanga rero biratubangamira. Kugira umwuka mukeya. Urumva? Kugira ngo ngere mu modoka rero tubyigana umwuka nyine mba n'ubushaka guhera. Ariko kubera kubura uko ngira ntemwe nkayigendamo. Ni kampani yandi bishinzwe. Dushakira imodoka zikwiriye noneho kandi tukagenda twice buri muntu afite umudendezo kuko batwara abantu nta buzima buhari ntawabona batwara uko gutinda muri gare cyangwa ku byapa uko byagenda kose bifitanye isano no kuba imodoka ari nkeya ahandi bigaturuka ku mihanda ikiri mike kandi mito ibyiganiramo ubwoko bw'imodoka zirimo n'izitwara abagenzi bamwe mu bagenzi bavuga ko igikwiye gushyirwamo imbaraga ari uguhabwa serivisi yihuse tukagenda twicaye kubera ko hari igihe bazatwara umuntu babyigana umuntu yasanzwe yirwariye agahita apfa ubaze nakubyira iki koko hari igihe tuva hano yuzuye imodokari kugira ngo usohoke muri gare ikamara isaha yose iri muri gare kandi yuzuye ubwo rero urumva yuko muri gare imodokari ni mbuti yacu wagera mu muhanda hepfo noneho ugeze mu muhanda wo hepfo wenda mu masaha y'abakozi bo gutaha imodokari nanoze ikibana Oya niba chaka niba bizamure ko tugere twicaye kandi tugendere kugira. Aho bizaba katubaye ubwo koko nibyongerwa urumva nyine bizaba ari danje. Cereka nibongera ibiciro bakatwongera n'imodoka tukazajya tugenda twese twicaye. Nkatwa dutuye igihara twishyuraga 272 wenda baye menshi wenda tuzaza twishyura nka 3. Kuva tariki 16 z'ukwezi nkungane ningana na 35% yishyurwaga umugenzi izavanwaho. Bivuze ko amafaranga yose azajya yishyurwa n'umugenzi. Minisitiri w'ibikorwa remezo Dr. Jimmy Gasore
ashimangira ko ikigamijwe muri iyi gahunda ari ukunoza serivisi zihabwa abagenzi cyane ko ibigo bibatwara nabyo byiyongereye bikagera kuri 18 ku ikubitiro leta yisegura bisi 200 ijana za mbere mwarazibonye zimaze igihe zikora izindi ijana nazo zirahari ndetse zimwe muri zo zatangiye kugera mu mihanda icyo rero akaba ari ikintu cyiza cyabayeho gituma tuvuga ngo byibuze cya kibazo cya bisi kirakemutse ikindi ni uko tugihari nka leta nitunabona ko nizo zidahagije n'izindi bisi zizaboneka leta iriteguye gukomeza kuba hafi y'abanyarwanda kugira ngo ikibazo cyo gutwara abantu n'abantu muri rusange gikemuke ikibazo cya kabiri yari kariti cyangwa se urwego rwa serivisi bikaba byaragaragaraga ko guha kuba ari abantu bake batatu cyangwa bane bakoraga mu gutwara abantu mu buryo bwa rusange byagabanyaga competition guhangana ku isoko yihangana ku isoko rigabanutse rero nabwo usanga ubwiza bwa serivisi nabwo bugabanuka aya mafaranga yishyurwaga na leta yahabwaga abafite sosiyete zitwara abagenzi aho ubu izi sosiyete zisigaye kwishyurwa gusa miliyari zigera kuri 30 kuko zitazongera guhabwa ayo mafaranga aya mafaranga hazashyirwa mu zindi gahunda zifasha abaturage ibyo minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu Jean-Claude Musabyimana yagerageje no kuvana amafaranga mu mufuka umwe uyashyira mu wundi ku baturage benshi cyane cyane ab'amikoro make bashaka kugenda dukura ni nko gukora mu mufuka umwe w'umuntu umwe ushyira mu wundi kuko nkuko babisobanuye ntabwo ziriya nkunganire ziva ku baturage ngo zijye ahandi ziva ku baturage zigaruka ku baturage nubwo amafaranga nishyura ku rugendo ndayahindura niba hari ayo dukeneye kugira ngo twongere girinka turayongera niba hari ayo twongera kugira ngo abatari bafite mitiweli bayibone turazongera niba hari abafite ikibazo cyo kimirire ku ishuri turayongeramo ibiciro bishya bireba abagenzi bo mu mujyi wa Kigali ndetse n'abajya mu ntara byaherukaga kuvugururwa mu mwaka wa 2020 kubera ihindagurika ry'ubukungu ryatewe n'ingaruka za COVID-19 Jean-Claude Mutuyeyezu i Kigali kuri gahunda yo kuvugurura gutwara abagenzi ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwatangaje ko hashyizweho ibyerekezo bishya ku modoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange mu mujyi wa Kigali ni mu rwego rwo koroshya ingendo muri uyu mujyi Juventine Muragije Maria arakomeza Mu kiganiro ministeri zitandukanye zirimo ibikorwa remezo y'ubutegetsi bw'igihugu n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bagiranye n'abanyamakuru basobanuye politiki nshya yo gutwara abantu mu buryo rusange mu gihugu hose kimwe muri byinshi byagarutsweho ni imihanda mishya yashyizweho mu byerekezo binyuranye mu rwego rwo koroshya ingendo irimo umuhanda Nyacyonga Rutunga mu karere ka Gasabo abakoresha uyu muhanda bavuga ko ubundi kugira ngo umuturage ave Nyacyonga agira utunga byamusabaga kwitwaza agera ku 5,000 byitikiye kugenda no kugaruka ariko ngo bizeye kubwo hashyizweho linye nshya z'imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange bigiye kuborohera igiciro kikagabanuka ubushobozi duteze imodokari urabona kuva hano ugera Rutunga kuri moto ni 3 urumva ko depense yabigabanyutse bono kuvuga ngo ushaka kugira utunga utega moto akaba ari kugezayo kuko nta modoka zijyayo ntazo rwose kuri moto igiciro ni nka 3,500 abaye make ni imihanda yagabanyijwe mu byerekezo bitandukanye aho byahawe abantu n'ibigo bitandukanye kugira ngo bijye bitwara abagenzi mu buryo bwiza ndetse ngo hari na gahunda n'ahataragera imodoka abazifite bakwiye kujya kwaka uburenganzira bwo gutangira kuhakorera niho haje kuvamo rero bariya abafatanyabikorwa 18 barimo abantu ku giti cyabo bane akabamo noneho na companies cyangwa se ibigo by'ubucuruzi 14 hakaba nari inye iva Nyanza ikerekeza kuri gare ya Kacyiru kuri bus stop cyapa cya Kacyiru inayo niri inyeshya izafasha abaturage bahari kuba accessinga abiriya bice cyane hari kuva Nyacyonga ugana Rutunga hakaba no kuva Nyacyonga ugana Masoro anaho nubwo ari bice by'icyaro ariko abaturage baho bari baragaragaje ko dukeneye kugira linye kandi nayo byabyo byitaweho hari n'indi mihanda idateganyijwe hano ariko twavuganye na ruru buryo niyo mihanda y'igitaka dufasha urugero wenda ushobora kuba ugeze mageragera aho bizikatire kwa kabari n'undi muhanda usiga wenda kujyana n'ahandi hantu ushobora kugera hitwa Busanza ukaba ukeneye kugera hitwa Nyarugugu aho hantu hose twateganyije uburyo barwiyemezamiro bahabona amahirwe
bakorana na RURA n'umujyi wa Kigali bakaba bajya gukorera aho hantu bagafasha abaturage bahari. Mu mujyi wa Kigali ubu hari bisi zitwara abantu mu buryo bwa rusange zigera kuri 500 zikaba zaravuye hagati ya 200 na 300 zariho mu myaka ibiri ishize. Bisi imwe byibura leta yitanzeho agera kuri 117,000,000 byibura buri bisi igatwara abantu 70 harimo 40 bicaye na 30 bahagaze. Juventine Muragije Maria I Kigali. Tukiri kuri ingingo kandi abatega imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange mujyi wa Kigali barasaba inzego zibishinzwe gukemura ikibazo cy'uburyo batwarwa ari benshi kurusha umubare wemewe. Inkuru irambuye na Karikste Kaberuka. Mu masaha mu gitondo muri gari ya Nyabugogo kimwe n'ahandi hahurira imodoka zitwara abagenzi mu buryo bwa rusange mu mujyi wa Kigali uhasanga urujya n'uruza rw'abatega imodoka bajya ku kazi ndetse n'abanyeshuri bajya ku mashuri. Gusanga uburyo batwarwamo ntibibashimisha. Urumva KBS nibijyanye abantu ritiki iri buze guhita ikurikiraho bagerageza uburyo batwara umubare w'abantu urengereye kugira ngo bunguke. Urumva umushoferi abavuga ati muri cyagiye mbonye neyo umwana wo gutwara abantu kugira ngo ngirute ntware abantu benshi. Nicyo kibazo kibitera cyo nabasabaga byibura mwavugaga niba imodoka ifite sirasi y'abantu banabo. Wenda bakazaza bajyaho bakadutwara tukajya mu kazi twihuta. Ariko hagakwiye no kubamo organisation kuko ikigaragara hano muri gare haracyarimo akavuyo kenshi. Leta cyangwa se RFTC cyangwa se JARI zikwiye kugira abakozi bayo bari bafite gahunda. Nyamara ikibazo si imodoka nke ahubwo ngo biterwa no kutumvikana kw'abazitwara. Bituma zimwe zigenda zarengeje umubare wabo zigomba gutwara ku buryo izindi zibura abo zitwara. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda Assistant Commissioner of Police Rutikanga Boniface avuga ko iki kibazo bakizi kandi ko ku bufatanye n'izindi nzego hari icyo barimo gukora mu rwego rwo kugishakira igisubizo. Ariko byonyine ko abantu buzuye mu buriya buryo harimo ibibazo byinshi. Ntabwo ari ngombwa ko abantu begerana kuriya. Hashobora kuviramo ibibazo byo kuba umuntu yakwiba undi, hashobora kuba mu bibazo by'uko umuntu yakwisanga akora ku wundi muntu itemewe kandi yatabimuhera uburenganzira. Ariko bituma n'imodoka ita equilibre kuko ibyo byose umubare ujyana n'ubushobozi bw'imodoka ariko n'uburyo imodoka ibasha kugenda mu muhanda neza. Rero birashoboka ko byayitesha na equilibre yayo. Ariko ikindi kirujijeho nta n'impamvu yo kubantu bagenda buzuye kandi mu by'ukuri asiranse y'imodoka ibifite umubare yagenwe. Ni ukuvuga ko iziriya modoka kuba zitwara abantu batarenze 70 na asiranse zifite zikuvura abantu 70. Abarenzeho rero birumvikana ko igihe hari ibyago by'impanuka ko habamo nk'ibibazo by'indishyi. Ni ikibazo kandi abagize Inteko Ishinga Amategeko basabye guverinoma gushakira igisubizo ku buryo hajyaho n'ibihano mu gihe bibaye ngombwa kubarenga ku mabwiriza yo gutwara abantu nk'uko biba mu modoka zitwara abagenzi mu ntara. Barapakira cyane ku buryo no guhagarara bidashobokera abaturage. Ni byiza yuko bava ku muhanda ariko nanone mu buryo bwo kugenda ukabona harimo imbogamizi barapakira pe bakuzuza hanyuma iramutsira igize n'ikibazo wenda nk'impanuka. Uburyo baba bapakiye n'uburyo baba begeranye n'uburyo ubona na lifti ikibazo cy'amatsiko kumenya ngo mbese ntawashyiraho limite yabo bashobora gupakira. Kandi hari n'ukuntu bishobora gukorwa usanga ziri ku murongo umwe ari nk'eshatu imwe itegereje kandi imbere aho bagenda bafata abantu. Hakagombye kubaho isaha y'uburyo bahagurukira ku buryo bihana intera. Iki kibazo kiravugwa nyamara leta y'u Rwanda yarakoze ibishoboka byose mu kongera imodoka zitwara abantu mu buryo bwa rusange mu rwego rwo gusubiza ibyifuzo by'abaturage bari bamaranye igihe ku kibazo cy'ingendo mu mujyi wa Kigali zagoranaga kubwo imodoka zari nkeya. Minisitiri w'intebe Dr. Edouard Ngirente avuga ko iki kibazo cyahagurukiwe n'inzego zitandukanye ku buryo hari bisi zimwe zamaze kugera mu Rwanda zitangira gutwara abagenzi mu gihe izindi nazo zikiri mu nzira. Burya hari imyanya ikeneye kwicara n'abafata kuri twa tugozi ababonye amafoto y'izo bisi nabo bagiye bafite umwari ntabwo urenza turiya tugozi tumanitse muri basi. So abo igisigaye ni enforcement polisi izajya ireba abatendetse niko babyita icyo rwose turakibemereye. Yavuze ati barapakira cyane pe oya ntabwo bazongera tuzababuza muri enforcement. Bisi nini ntigomba kurenza abantu 70 ni ukuvuga 40 bicaye na 30 bahagaze. Kugeza ubu Polisi y'u Rwanda iributsa abatwara izi modoka kwirinda kurenza uyu mubare kuko uzafatwa yarenze kuri aya mabwiriza
azajya ahanishwa amande y'ibihumbi 30 by'amafaranga y'u Rwanda ku mugenzi umwe gusa yarengejeho. Calixte Kabiruka mu mujyi wa Kigali. Dukomereze makuru ajyanye n'ububanyi n'amahanga, aho u Rwanda na Tanzania bigiye gufungura umupaka wa kabiri wemewe hagati y'ibihugu byombi mu rwego rwo kurushaho koroshya imigenderanire mu baturage b'ibihugu byombi. Ibi bikaba byatangajwe kuri wa kabiri hano i Kigali nyuma y'ibiganiro byahuje ba minisitiri w'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byombi. Pasco Buhura arakomeza. Ibiganiro hagati ya Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Dr. Vincent Biruta na mugenzi we wa Tanzania January Yusuf Makamba uri mu ruzinduko rw'akazi mu Rwanda byibanze ku mubano n'ubufatanye hagati y'ibi bihugu by'ibituranyi. Minisitiri Biruta washimiye Makamba ku biganiro byiza bagiranye byanagarutse ku mutekano mu karere, avuga ko u Rwanda rwifuza gukomeza kwagura ubufatanye n'umubano mwiza hagati y'ibihugu byombi. Through already existing bilateral and multilateral binyuze ku bufatanye busanzwe hagati y'impande zombi ku ruhando mpuzamahanga, twifuza ku ruzinduko rwawe rwa umusemburo w'imikoranire hagati yacu mu bihe biri imbere. Mu gukomeza, u Rwanda rwifuza ko amasezerano yasinywe mu gihe gishize hagati y'ibihugu byacu yakwihutishwa mu ishyirwa mu bikorwa, kandi twiteguye gushakisha izindi nzira z'ubufatanye mu bihe biri imbere. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Tanzania yavuze ko mu biganiro bagiranye bongeye gushimangira ku Rwanda na Tanzania ari inshuti, abavandimwe n'abafatanyabikorwa. Yagaragaje ko igihugu cye kiteguye kurushaho kunoza ubuhahirane n'imigenderanire bigamije guteza imbere abatuye ibi bihugu, cyane cyane mu rwego rw'ubucuruzi, ikoranabuhanga, inganda, ingufu n'ubuhinzi. Aha yanahishuye ko ibihugu byombi biri mu nzira yo gufungura umupaka wa kabiri ubihuza nyuma ya Rusumo. We have also spoken about kwanaganiriye ku korohereza abaturage b'ibihugu byacu kwambuka no gusurana. Kuri ubu dufite umupaka umwe wemewe uduhuza. Twavuganye kuba twafungura undi mupaka ahitwa Kerwa, kandi twiteguye ko umupaka watangira gukora kuko ibisabwa byose byararangiye. Mbere yo kugirana ibiganiro na mugenzi we mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri, Minisitiri Makamba yasuye urwibutso rwa Jenoside rwa Kigali, aho yunamiye inzirakarengane zishwe muri Jenoside, ndetse anavuga ko ibyahabereye ari isomo rikomeye ku bumuntu ku buryo bidakwiye kongera kuba ukundi. Kuri iyi ngingo, uyu muyobozi yijeje ko urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi ruri Ngara muri Tanzania ruri hafi gutangira gusurwa. Minisitiri kandi yakomoje ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi ruri Ngara rufite igisobanuro gikomeye ku byabaye imyaka 30 ishize. Amatsinda yacu yaganiriye ku kuba twahatunganya hakajya habera ibikorwa byo kwibuka buri mwaka. Ibi bifasha kutwibutsa ko ibyabaye ko bidakwiye gusubira ukundi. Uyu mwaka rero mu kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi, uru rwibutso ruzaba rushobora gusura. Minisitiri Makamba yijeje abacuruzi b'Abanyarwanda ko zimwe mu mbogamizi ku bwikorezi no kwambutsa ibicuruzwa binyuze muri Tanzania bikomeje gushakirwa ibisubizo, aho 80% y'ibyo u Rwanda rutumiza hanze binyura ku cyambu cya Dar es Salaam. January Makamba yanahuye n'abanyeshuri biga muri kaminuza zitandukanye zo mu Rwanda, yagiranye nabo ibiganiro byagarutse ahanini ku miyoborere by'umwihariko muri Afurika. Aba banyeshuri berekanye inyota yo kumenya imikorere, imbogamizi n'intambwe imaze guterwa mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba. Minisitiri Makamba ari mu ruzinduko rw'iminsi ine mu Rwanda, yatangiye ku munsi w'ejo ku wa mbere aho azarusoza ku wa kane w'iki cyumweru. Pasco Buhura, Televiziyo Rwanda. Abaturage b'akarere ka Rwamagana baravuga ko kubona ubuvuzi bw'inzobere zitandukanye ari inyungu kuri bo, kuko bibafasha kubona ubwo buvuzi mu buryo bwihuse kandi mu buryo buhendutse, kuko ubundi ubuvuzi bwisumbuye buboneka ku bitaro bikuru gusa. Ni mu gihe kuri uyu wa kabiri ingabo z'u Rwanda ku bufatanye n'iza Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikorera muri Afurika zatangiye ibikorwa by'ubuvuzi muri ako karere ka Rwamagana. Ni inkuru tugezwaho na Ntete Olive. Ubuvuzi buzatangwa bukubiyemo serivisi zo kubaga ibice bitandukanye by'umubiri, kubaga amagufwa, kuvura indwara zo mu mubiri, amaso, amenyo, indwara z'abagore, izifata mu myanya y'ubuhumekero, izifata mu miyoboro y'inkari n'indwara zifata abana.
ni igikorwa abaturage bitezeho byinshi kandi bishimiye. Narwaye amaso, ndwara amenyo, ndwara akaguru, nagiye ni Kanombe, amaranye umwaka n'amezi arindwi. Mpise ngira ibyiringiro nkimara kubabona. Byanshimishije cyane ku buryo mfite n'icyizere n'ibyiringiro yuko bagomba kudukiza. Kwaye mugongo, nari maze ngiye kumarana nk'umwaka. Nabyakiriye neza kuko numva ubwo ari inzobere bishobora kuzaba igisubizo ku burwayi bwanjye. Ibikorwa birabera ku kigo nderabuzima cya Mwurire, ibitaro bya Gahini ndetse n'iby'i Rwamagana. Umuyobozi w'ibitaro bya Rwamagana Dr. Placide Nshizirungu agaragaza ko kwakira izi nzobere bitazagabanya gusoma umubare w'abari bategereje serivisi, ahubwo ko ari n'umwanya mwiza wo gusangira ubunararibonye n'ubumenyi n'izi nzobere. Naho umuyobozi uhagarariye ibikorwa byo kubaga mu bitaro bya Kanombe, Colonel Professor Alex Butera, bavuga ko imikoranire n'itsinda imaze gutanga umusaruro mu buryo bwinshi. Aya baganga bari hamwe nk'uko ngo kubungura n'ubumenyi, cyane cyane abantu b'inzobere bafasha n'abaganga bacu mu kongera ubumenyi. Abaganga buriya twe duhora twiga, ntago kwiga bijya birangira. Nk'uko tudafite inzobere ari z'abasirikare ingabo zacu bavuye mu bitaro bya Kanombe n'abari b'Abanyamerika, hari ubumenyi bushyashya bafite tudafite, hari ibikoresho bishyashya bigezweho bazi gukoresha bashobora kutwigisha. Ntabwo rero ari gusa mu ntago turi bwungukire gusa mu kuba tuvuye abaturage benshi kandi neza birumvikana mu gihe gitoya, ariko twe nk'abaganga turanuka yuko tunagira n'ubumenyi twunguka. Ni umusaruro munini kuko abaturage babona ubuvuzi ubw'amaso, ubw'amenyo, iby'amagufwa n'izindi ndwara nyinshi. So begera abaturage bakahabasanga bakabavura, ibyaba bikeneye ibindi bintu nabo bakabandikira bakajya mu bitaro byacu bakabikurikirana. So ni igikorwa cyiza cyegera abaturage ariko kigatanga umusaruro aho gikorewe. Umuyobozi w'Akarere ka Rwamagana Mbonyi Muvunyi Rajab avuga ko izi gahunda zitanga umusanzu ukomeye mu iterambere ry'umuturage, dore ko atakwiteza imbere ubuzima budahagaze neza. Umusaruro tubyitezemo ni umusaruro ukomeye cyane, ndavuga ngo cyane kubera yuko twari dufite abaganga bakeya badahagije, ku buryo abarwayi bazaga bakamuha randevu yo kuzaza wenda nyuma y'iminsi itatu, ine, itanu cyangwa icyumweru. Ariko uyu munsi noneho turavuga ngo uzajya azajya avurwa, n'utavuye uyu munsi avurwe ku munsi ukurikiyeho. Bikaba rero bishimishije ko umuturage wacu ari bubone serivisi nyuma y'icyumweru kimwe cyangwa ibyumweru bibiri, ahubwo azajya ayibona uyu munsi cyangwa ejo. Ni ikintu rero cyiza. Icyo tubyitezeho ni uko abaturage bacu bari bafite indwara zitabonaga ubuvuzi bwihuse bagiye kubona ubuvuzi bwihuse kandi bwiza cyane. Ibitaro bya Rwamagana ku mwaka byakira abarwayi basaga 50,000, nyamara umubare w'abatanga serivisi z'ubuvuzi bo basaga 270. Muri aba inzobere ni 6 gusa. Ibikorwa by'ubuvuzi by'ingabo z'u Rwanda ku bufatanye n'iza Leta Zunze Ubumwe za Amerika zikorera muri Afurika ingaruka mwaka biteganyijwe ko ibi by'uyu mwaka bizamara iminsi 10. Teteo Live, Televiziyo y'u Rwanda. Bimwe mu bihugu by'umuryango w'ubucuruzi w'ibihugu byo mu burasirazuba n'amajyepfo ya Afurika COMESA bisanga hakwiye kubaho uruhare rwa za Leta mu bijyanye no gushyira mu bikorwa amasezerano y'isoko rusange kuri uyu mugabane, isoko rihuriweho ku bijyanye n'ingendo zo mu kirere kuko basanga byarushaho guteza imbere ubuhahirane. Ni inkuru ya Adams Kwizera. Mu mwaka wa 2018 nibwo ibihugu 29 byo ku mugabane wa Afurika byasinye amasezerano y'ikoreshwa ry'ikirere kimwe mu rwego rw'ubwikorezi bwo mu kirere, ahanini bureba indege za gisivili ndetse n'iza gisirikare. Adikini Orenge, umuyobozi ushinzwe ibyerekeranye n'ubwikorezi bwo mu kirere mu muryango wa COMESA, agaragaza ko hakenewe ko ibihugu byo kuri uyu mugabane wa Afurika byumva neza uruhare rw'isoko nyafurika rihuriweho ku ngendo zo mu kirere, ibyo kuri basanga byanarushaho koroshya ubuhahirane hagati y'ibihugu. Byinshi mu bihugu biri muri gahunda yo kumenyekanisha iby'iri soko nyafurika rihuriweho n'ibihugu mu rwego rw'ingendo zo mu kirere, kuko iyo amasezerano asinyiwe ku rwego rwa Afurika yunze ubumwe haba hakenewe no kuyashyira mu bikorwa binyuze mu nzego zitandukanye za Leta, kandi ni nacyo iyi gahunda yacu igamije, kugira ngo abantu bamenye neza iby'iri soko kuko harimo inyungu. Kandi wabonye ko abakuru b'ibihugu byo ku mugabane wa Afurika bahora badushishikariza gahunda zijyanye n'ubuhahirane hagati yacu. Kuri uyu wa kabiri i Kigali hatangijwe inama yiga ku mikoreshereze y'ikirere ku ndege za gisivili ndetse n'iza gisirikare ku bihugu bihuriye muri COMESA.
aho bamwe mu bayitabiriye bagaragaza inyungu ziri mu guhuza imikoranire yerekeye ku ikoreshwa ry'ikirere ku ndege za gisivili ndetse n'iza gisirikare. Dushobora kugira imikoranire ijyanye no gusangira imikoreshereze y'ikirere mu buryo bworoshye, kuko mu buryo busanzwe buriho nta mikoranire yeruye ihari. Rero icyo dukeneye ni uko habaho imikoranire ijyanye n'imikoreshereze inoze y'indege za gisivile ndetse n'iza gisirikare. Safiri Adolphe, umuyobozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe indege za gisivili, asanga gushyiraho amategeko na politiki zirebana n'imikorere inoze y'ikirere ari kimwe mu byitezweho kuganirwa muri iyi nama, ibyo asanga byanafasha urwego rw'umutekano mu kirere. Umubare w'indege zigwa mu kirere iragana ziyongera. Uko ziyongera bisaba yuko abagikoresha ikirere bagomba kuvugana ku buryo ikirere kiba safe kugira ngo hatazamanuka. Mpamvu baje hano ni ukuvuga no kwicara bakareba framework bakoreramo byatuma iki kirere gikoreshwa mu buryo buri busebe. Mu rwego rwo guteza imbere ubwikorezi bwo mu kirere, mu mwaka wa 2023 Leta y'u Rwanda yatangiye umushinga warenga miliyari 66 z'amafaranga y'u Rwanda wo kubaka ishuri ry'icyitegererezo ryigisha ibijyanye no gutwara indege, kuziganika ndetse n'ubundi bumenyi nkenerwa mu bijyanye n'ubwikorezi bwo mu kirere. Adams Kwizera, Televiziyo Rwanda, i Kigali. Umushinjacyaha mukuru ushinzwe kurwanya iterabwoba mu gihugu cy'Ubufaransa, Jean-François Ricard, ari kumwe n'itsinda ayoboye kuri wa kabiri basuye urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Murambi ruherereye mu karere ka Nyamagabe. Bakaba babanje kunamira inzirakarengane zaje Jenoside yakorewe Abatutsi zishyinguye muri uru rwibutso rwa Murambi, ndetse bashyira n'indabo aho ziruhukiye. Nyuma yo gusura ibice bitandukanye bigize uru rwibutso ndetse no gusobanurirwa amateka ya Jenoside yakorewe i Murambi, ubuyobozi bw'uru rwibutso bwabasobanuye n'amateka bwabasobanuye aya mateka. Nyuma rero umushinjacyaha mukuru ushinzwe kurwanya iterabwoba mu gihugu cy'Ubufaransa, Jean-François Ricard, akaba yanditse mu gitabo cy'abashyitsi aho yagize ati: icya mbere cyanzanye Murambi ni ukubwira no kugaragariza abahuye na Jenoside yakorewe Abatutsi ko akababaro gakabije bahuye nako katazibagirana. Yongeyeho ko ubutabera bwonyine ari bwo buzafasha kubaka ejo heza nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi u Rwanda rwanyuzemo. Anashimangira ko igikorwa cyatangiye kigomba kuzakomeza, ko umuco wo kudahana tagomba kubaho. Aha ku rwibutso rwa Murambi, uyu mushinjacyaha mukuru ushinzwe kurwanya iterabwoba mu gihugu cy'Ubufaransa n'itsinda yoboye bari baherekejwe n'umushinjacyaha mukuru w'u Rwanda Havugiyaremye Aimable. Uru rwibutso rwa Murambi rukaba ruruhukiyemo imibiri isaga 50,000. Kongeye kubaha ikaze mu makuru ya televiziyo y'u Rwanda, reka twerekeze mu karere ka Kamonyi aho abagore basabwa kongera imbaraga mu byo bakora ariko bakanagira gutekereza gushingiye ku byerekezo bigari by'igihugu. Bikaba byatangajwe ubwo aka karere kizizaga umunsi mpuzamahanga w'umugore. Alexis Namahoro arakomeza. Iterambere ry'aba bagore mu mirenge itandukanye y'akarere ka Kamonyi bararigaragaza nyuma y'imyaka 30 yaranzwe no guhabwa uburenganzira by'umwihariko mu rwego rw'uburezi. Umurenge wa Karama Kagaju Anonsiyata avuga ko mu myaka 30 ishize yabashije kuzamuka abikesha amahugurwa n'inkunga yaherewe mu muryango Sevota. Ariko muri iyi myaka 30 ishize ndabona ndi mu gutera intambwe cyane, kubera ko nagiye mpabwa amahugurwa. Mfite n'umugabo urwaye cyane umaze imyaka 8, ariko muri iki gihe arwayemo ntabwo urugo rwanjye rwigeze rusenyuka. Nabashije guhindura amategura, mbasha kuyitera umucanga, mbasha kuyishyiraho n'agasima, ntambikaho inzu itambitse, nyigira akantu k'agasaro. Abiganjemo abagore bagera kuri 95 bibumbiye muri koperative Kwaba, bashinze ishyirahamwe bahujwe no kurwanya imirire mibi yari mu ngo zabo. Ariko ubu babaye ba rwiyemezamirimo bacuruza ibikoresho by'ubukorikori hirya no hino ku isi. Bamaze no gutangiza ishami ry'ubudozi kugeza ubu ririmo abanyamuryango 8. Twagiye mu igenzura dusanga bamaze gukorera 547,000 n'amafaranga 500,000. Icyo twishimira kugeza kuri iyi saha nuko mu rugo rwacu ntawe ukirwara ngo arembere mu rugo, turaboha tukabona amafaranga tugatanga mituweli, tukahirihirira abana bacu
mu mashuri kandi tukabasha no kubona ibidutunga ndetse tukabasha no kugira icyo tuzigama muri sako yacu. Gusa iyi koperative igaragaza ko ikeneye ahantu ho gucururiza ibikoresho biva mu bukorikori bwayo, cyane ko kugeza ubu isoko baribona kuba basanga mu murenge wa Karama cyangwa mu gihe bitabiriye imurikagurisha. Umuyobozi w'akarere ka Kamonyi Dr. Nahayo Silver avuga ko bagiye kubashakira inzu bagira nk'isoko rihoraho kandi ikaba ahantu hakurura abaguzi kurushaho. Tugiye gukora ibishoboka ku buryo umwaka utaha bazafite ahantu ho gukorera hisanzuye. Twatanga urugero ku bakoresha uyu muhanda munini unyura mu karere ka Kamonyi, niho turimo gutekereza ko tugiye kubashakira inzu bashobora kuba bajya bakoramo ibyo bikorwa ndetse bakanabimurika. Dr. Nahayo Silver avuga ko ku buryo bugari abagore bakwiye kubyaza umusaruro urubuga bafite mu buzima rusange bw'igihugu, bakaba basabwa no gutekereza mu buryo bwagutse barebeye ku byerekezo bigari by'u Rwanda. Yaba ari mu burezi, yaba ari mu buzima, yaba ari mu ishoramari, ahose abagore bashoboye kandi turasaba ko nyine bakomereza aho ngaho kugira ngo icyerekezo dufite 2025 mu by'ukuri bazagiserukemo neza nk'uko twishimira imyaka 30 tumaze bagaragaza ubushobozi ndetse n'ibikorwa by'irashyikirwa. Mu karere ka Kamonyi harabarurwa koperative 7 abagore bafite mu bwiganze buri hejuru ugereranije n'abagabo, mu gihe hejuru ya 90% abagore bamaze kwibumbira mu matsinda yo kuzigama no kugurizanya. Ni mu gihe ku rwego rw'intara y'Amajyepfo aya matsinda abarirwa mu 10,000 akaba uhuje abanyamuryango 270,000, abagore bakaba bafitemo ubwiganze bwa 77%. Alex Namahoro ku Kamonyi. Abaturage 18,000 bo mu murenge wa Shingiro mu karere ka Musanze bo baravuga ko inkunga y'amafaranga bahawe muri gahunda ya Give Directly yabafashije kwivana mu bukene. Robert Byiringiro arakomeza. Abatuye muri uwo murenge wa Shingiro mu tugari twa Mugari, Kibuguzo na Mudende munsi ya parike y'igihugu y'Ibirunga nibo bamaze umwaka bahawe amafaranga na Give Directly angana na 1,170,000 kuri buri umwe yo kubafasha kwivana mu bukene. Iyi ni mashini isya ibinyamike yaguzwe na Nyirabakunzi Bazambanza ndetse na Nyiramutabaruka Marita umaze gusana inzu ye nyuma y'uko yari yarangiritse. Iki cuma naguze kimfasha gukorana n'abaturage ukeneye ifu y'igikoma, yaba abashigisha umusururu, abo bose baraza nkababetera nanje nkabona uburyo niteza imbere. Ngura amarangi, ngura amasima, ndatera, ngura na televiziyo n'intebe. Mbese urebye ibyo perezida yange yankoreye, nubageze hano ntoyamenya ko njye ugiye kuzasaza neza. Shingiro ni wo murenge muri 89 igize Intara y'Amajyaruguru wari ufite abaturage bakennye kurusha abandi. Aho baherewe ayo mafaranga ya Give Directly muri 2023 ngo binjiye mu mishinga y'ubuhinzi n'ubworozi ndetse n'ubucuruzi buciriritse. Amafaranga agiye nyafatiye drenese nguramo inka, maze kuguramo inka none ubudure yarabyaye. Iyi nka nari nayiguze 500,000 none urabona iri muri 8,900. Nahise nubakamo n'inzu urayibona. Ubuhinzi uri kubona yaratunguruza umano ku irembo. Aya mafaranga yangiriye umumaro ku buryo budasanzwe. Ubwo rero naragiye yangayo nguramo imbuto, ngura ifumbire, kandi aho guhinga nari mfite njye naragiye nguramo ibibara. Unda sindi gukora ntago nakuraga nk'imifuka 5 ariko ntahura tone 2. Aho ntangirije umushinga wo gucuruza amata. Natangiranye amajerekani 2 arizo litiro 40. Zirazamuka umaze kugera kuri litiro 200. Twiteje imbere kuko n'abana banjye baracyakomeje kwiga. Umwe yiga, undi yiga ikabona muri TVET. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Shingiro Theoneste Hanyurwa Bake havuga ko aho abaturage muri uyu murenge baherewe aya mafaranga hari impinduka mu mibereho y'abaturage bishingiye ku bipimo bigenda bikorwa. Ariko aho uyu mushinga wuziye ubona ubuzima bw'abaturage bwarahindutse, kuko iyo urebye wenda nk'imihigo tuba dufite ijyanye n'ubukungu, usanga imihigo turi 100% cyangwa se hagati ya 95% wajya mu bijyanye n'imibereho myiza, ugasanga nta mirire mibi dufite mu murenge wacu. Abaturage kandi bashima ubuyobozi bw'igihugu bwabatekerejeho, bakaba bakomeje kwiteza imbere bivana mu mibereho mibi barimo. Umva turashima nyakuba perezida wa Repubulika rwose, twivuye inyuma tumuha n'amashi menshi, kuko rwose aya mashina ya perezida wa Repubulika muyamugezeho. Turashima
iyi leta yacu yadutekereje uyu mushinga wa Give Direct noneho kandi tugashima n'Imana ikomeje kuturindira umuyobozi wacu w'igihugu umuyobozi wa Give Direct ku rwego rw'igihugu Ngabire Glory yavuga ko habatangiriye mu gihugu gutanga aya mafaranga yo gufasha abatishoboye kwivana mu bukene hari impinduka yatanze gusa agira inama abayahabwa tumusaba kwiga umushinga cyangwa kwiga igikorwa we yumva cyamuvana mu bukene Give Direct ntago igenera umuntu icyagomba gukora ariko iramusaba ko we yitekerezaho be n'umuryango we akabona icyamumarira icyamugirira akamaro kikazamugeza ejo heza Give Direct muri shingiro imaze gufasha imiryango irenga 4,500 ahimaze guhabwa amafaranga arenga miliyari 5 kugeza ubu mu gihugu hose imiryango irenga 2,200 niyo Give Direct imaze guha amafaranga angana na miliyari 120 yo kwivana mu bukene binyuze mu mishinga inyuranye Robert Byiringiro mu karere ka Musanze uyu wa kabiri hano Kigali habaye igikorwa cyiswe Ring the Bell kigamije guharanira uburinganire bw'abagabo n'abagore mu nzego zinyuranye zirimo n'urwego rw'imari ni igikorwa kibaye ku nshuro ya 10 kikaba gitegurwa n'isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda ku bufatanye n'izindi nzego zitandukanye umuyobozi w'isoko ry'imari n'imigabane mu Rwanda Pierre Celestin Rwabukumba arasobanura akamaro k'iki gikorwa agenda abantu bakunda kwitiranya ko ari ari y'abategarugori ahubwo agenda impamvu bayivugamo cyane ni ukugira ngo ahubwo bateze imbere cyangwa se bagabanye icyuho kiri hagati y'abagabo n'abagore ku buryo rero hari ikizere cy'uko bagenda abadamu nabo nyine batasigaje inyuma mu buryo bw'imiyoborere n'imicungire y'amasosiyete ari mu Rwanda cyane cyane ku isoko ry'imari n'imigabane umwe mu banyeshuri bitabiriye iki gikorwa cya Ring the Bell nawe yagaragaje icyo yacyungukiyemo twahawe inama nyinshi kwigishwa byinshi ku bijyanye n'uruhare rw'umugore kandi ko umugore ashoboye mu guteza imbere ubukungu bw'igihugu hari aho batubwiye ko nimba ushaka guteza imbere igihugu tukaba tuzi ko abarenga 50% b'abaturage batuye igihugu ari abagore ntabwo igihugu cyazamuka ntabwo ubukungu bw'igihugu bwazamuka atari mu ruhare rw'umugore umugore arashoboye kandi yabikora komereze makuru ajyanye niteganya gihe turebe uko ikirere kiriwe hirya no hino ndetse nuko bizaba byifashe ku munsi w'ejo kaze kuri televiziyo y'u Rwanda uyu no mwanya tubagezeho amakuru iteganya gihe mwamwateguriye n'ikigo cy'u Rwanda cy'umenyi bw'ikirere meteo Rwanda tujye kurebera hamwe iteganya gihe ryo ku munsi w'ejo ku itariki ya 13 Werurwe mwaka 2024 ariko reka tunyure mu ncamake uko uyu munsi wagenze hirya no hino mu gihugu kuri uyu munsi masaha mu gitondo twaramukanye izuba ryinshi henshi mu gihugu gusa ku masaha y'igicamunsi ibicu byiyongereye ariko nta mvura byatanze mu turere twose tw'igihugu naho muri iri joro biteganyijwe yuko tuza kugira imvura nkeya cyane cyane mu turere twa Musanze karere ka Nyabihu ndetse na Rubavu kimwe n'uturere twegereye ishyamba rya Nyungwe naho ku munsi w'ejo ku masaha mu gitondo biteganyijwe yuko tuzaramukana ibicu byiganje mu turere twose tw'igihugu gusa ibyo bicu nta mvura bizatanga mu gihugu hose ushyuye buteganyijwe mu turere twose tw'igihugu buri hagati ya dogere selesiyusi 11 ndetse na dogere selesiyusi 17 karere ka Nyabihu mu ntara y'Iburengerazuba niko karere kazaba gakonje ugereranyije n'utundi turere mu gihugu kazapimirwa mu bushyuhe bwa dogere selesiyusi 11 naho ku masaha y'igicamunsi biteganyijwe yuko ibicu biziyongera ndetse bigatanga n'amahirwe yo kugira imvura cyane mu turere twa Burera na Musanze mu ntara y'Amajyaruguru intara y'Iburengerazuba ndetse na karere ka Nyamagabe na Nyaruguru mu ntara y'Amajyepfo kandi hose hasigaye mu gihugu tuzakomeza kugira urunyurane rw'izuba n'ibicu ubushyuhe bw'ejuru buteganyijwe buzaburi hagati ya dogere selesiyusi 23 ndetse na dogere selesiyusi 30 akarere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba niko karere kazahabwa gashyushye ugereranyije n'utundi turere mu gihugu kazagira ubushyuhe bwa dogere selesiyusi 30 naho ku munsi w'ejo biteganyijwe yuko tuzagira umuyaga uringaniye uzaba uhuha uturuka iburasirazuba werekeza
iburengerazuba kuko azaba ufite umuvuduko hagati ya metero enye kugera kuri metero esheshatu mu isagonda. Metero esheshatu zizagerwaho cyane cyane mu turere tw'intara y'iburengerazuba ndetse n'uturere tw'intara y'amajyaruguru. Naho mu minsi itanu iri imbere biteganyijwe yuko tuzakomeza kugira ihuriro ry'imiyaga mu kirere u Rwanda ruherereyemo. Gusa nta mahirwe dufite yo kugira imvura uretse ku itariki ya 15 n'itariki ya 16 nubwo biteganyijwe yuko imvura iziyongera mu karere u Rwanda ruherereyemo. Soze mbabwira yuko ku munsi w'ejo masaha mu gitondo izuba rizarasa isaa 12 n'iminota 2 za mu gitondo ikarenga isaa 12 n'iminota 17 z'umugoroba. Mwakoze gukurikira amakuru iteganyije nawe utamukomeze kugira ibihe byiza. Komeza makuru avugwa mikino David muri sport bimeze bite? Muri sport abavugwa byinshi reka mere hano ku Rwanda hari mikino ya All African Games ikomeje kubera akara muri Ghana n'imikino iri gukinwa ku nshuro yayo ya 13 yatangiye tariki ya 8 izasozwa tariki ya 4. U Rwanda rero dufiteyo abaduhagarariye by'umwihariko mu mukino w'usiganwa ku magare dufiteyo ni Diane Ingabire uno mwari rero w'umunyarwandakazi akaba yabaje kwerekana umudari wa bronze cyangwa se umudari w'umwanya gatatu muri criterium y'ibirometero 5.6 yasiganwe uno munsi ari muri akara muri Ghana muri All African Games. Waje kuba mbere ni Prine Haile n'umunyafurika yepfo kazi ndetse umwanya wa kabiri uzaho witwa Anli Kugel Glif akaba ari umunyanamibia waje ku mwanya wa kabiri. Ni irushanwa rero ryitabiriwe n'abagera ku 4000 bakina mu sport of discipline zitandukanye zigera kuri 29 8 muri zo zikaba zizatanga nitike y'imikino olympique izabera i Paris mu gihugu cy'u Bufaransa mu meshi zuno umwaka. Akaba rero ari imikino y'ukinirwa akara ku masi ndetse na Cape Coast izasozwa tariki ya 23 z'ukwezi kwa 3. Ku ruhande rw'u Rwanda nabwira ko dufiteyo na beach volleyball ikipe y'abagabo mu kayi maze gutsindwa umukino yatsinzwemo na Kenya amaseta 2 ku busa ariko y'abagore itsinda Gambia amaseta 2 ku busa itena muri tike ya 1/4. Mvuye aho ngaho nabwira ko champion w'umukino wa basketball kuri wa 3 iraza kuba ikomeza. Ikipe ya APR basketball club ikomeje kwitegura imikino ya bar iraza kuba ikina n'ikipe ya Tigers umukino uzaba ku isaha y'isa moya z'ijoro mu gihe mbere yaho mu bagore hazaba hakinwa umukino wa kaminuza y'u Rwanda ishami rya Kigali izakina n'ikipe ya Kepra ikipe nshya ndetse n'abantu benshi bakomeje gushyigikira ndetse no kwishimira ukuri kwitwara. N'imikino izabera muri RDK rero ibihumbi 3 n'ibihumbi 5 ku bantu bifuza kureba ino mikino ku munsi w'ejo cyane ko ari imikino iryoheye ijisho. CAF Champions League na CAF Confederation Cup no munsi habaye draw tombora kimwe cya kane yabereye hariya ku cyicaro cya CAF i Cairo mu gihugu cya Misiri. Ikipe ya Simba muri Tanzania yisanze yatomboye defending champion ni ikipe ya RR mu Misiri mu gihe OTP maze mbere muri Congo yatomboye Petro Atletico yo muri Angola. Ama Esperance de Tunis yo muri Tunisia yatomboye ASEC Mimosa. Young Africans yo muri Tanzania itombora Mamelodi Sundowns. Ni imikino rero ibanza izakinwa tariki 29 hanyuma na 30 werurwe hanyuma imikino kwishyuza kinwe tariki ya 5 na 6 mata ukwezi gutaha. Mbibutsa ko kipe ya RR ni ifite iki gikombe muri Confederation Cup. Modern Future FC mu Misiri yatomboye Zamalek mu Misiri. Abu Salim FC itombora Berkane yo muri Maroc hanyuma Rivers United yo muri Nigeria itombora USM Alger yo muri Algeria. Stade Mali yo muri Mali itombora ikipe ya Dreams FC yo muri Ghana mu mikino ya 1/4. Imikino ibanza ikaba izakinwa tariki ya 31 yo kwishyura izakinwe tariki ya 7. Mbibutsa ko ikipe ya USM Alger niyo ifite iki gikombe. Finali yayo ikazakinwa tariki ya 17 mu gihe finali ya Champions League izakinwa tariki ya 23 z'ukwezi kwa gatanu. Ni makuru y'icyo tudafite kuri no mugoroba by'umwihariko yitsaga kuri Champions League wo mukanya abantu bagiye kwicara imbere y'amateleviziyo barekiriraza abagabo. Urakoze cyane David. Ni nawe tugejeje ku musozo w'igahunda y'amakuru. Reka dushimire cyane mwese abayakurikiye mukomeze kugira ibihe byiza munongerwa na gahunda zitandukanye televiziyo y'u Rwanda yabateguriye.